Twebwe nk'umujyi wa Kigali dukora ubugenzuzi buhoraho kandi tukabukorana n'inzego zitandukanye zibifitiye ububasha n'ubunararibonye, noneho tukagira ibyo dusaba abantu batandukanye, atari na hano ku Gisozi gusa, ariko nka hano ubwaho muri iyi nyubako twaherukaga kuhakora ubugenzuzi n'abo bantu batandukanye bo mu nzego zitandukanye ku itariki 22 z'uku kwezi kwa gatanu. Twe twakoze ubugenzuzi tureba ibintu bitandukanye, hari ibyo rero tuba twabasabye. Icyo tuzakomeza gukora ni ukujya dushyira ingufu cyane mu gutuma bya bindi twabasabye babishyira mu bikorwa. Ngiye yatangiye ahagana mu masaa 10:30 za mu gitondo, nta muntu n'umwe uhari. Ikindi ntabwo turabasha no kwinjira, murabona ko kugeza iki gihe muri aya masaha n'ubundi polisi iracyagerageza kuzimya umuriro, urongera ukihembera ku buryo nta muntu wigeze wemererwa kujyamo. Nk'umujyi wa Kigali dukora ubugenzuzi buhoraho kandi tukabukorana n'inzego zitandukanye zibifitiye ububasha n'ubunararibonye, noneho tukagira ibyo dusaba abantu batandukanye, atari na hano ku Gisozi gusa, ariko nka hano ubwaho muri iyi nyubako twaherukaga kuhakora ubugenzuzi n'abo bantu batandukanye bo mu nzego zitandukanye ku itariki 22 z'uku kwezi kwa gatanu. Twe twakoze ubugenzuzi tureba ibintu bitandukanye, hari ibyo rero tuba twabasabye. Icyo tuzakomeza gukora ni ukujya dushyira ingufu cyane mu gutuma bya bindi twabasabye babishyira mu bikorwa. Biragoye ko ubu ngubu nonaha umuntu ashobora kuvuga ko hari uburangare bwabayeho, cyane cyane ko tutaranamenya n'icyateye iyi nkongi. Ni inkongi yatangiye ahagana mu masaa 10:30 za mu gitondo, nta muntu n'umwe uhari. Ikindi ntabwo turabasha no kwinjira, murabona ko kugeza iki gihe muri aya masaha n'ubundi polisi iracyagerageza kuzimya umuriro, urongera ukihembera ku buryo nta muntu wigeze wemererwa kujyamo. Umuriro uracyahari. Igihe cyose rero tutarabasha kujyamo, inararibonye zirebe zimenye ngo byagenze gute, ntabwo dushobora kuvuga nonaha ngo hari uburangare. Gusa ntabwo bibuza ko no muri iryo genzura hari ibyo twari twagerageje kongera kubasaba, birimo kongera nka za kizimyamwoto. Birumvikana sinzi ntago muri iyi nkongi ntago zari kugira icyo zimara, birumvikana kuko byabaye kare nta muntu uhari, ariko twari twabasabye ibyo ngibyo, tubasaba kongera za nzira abantu bakabaye banyuramo igihe habaye inkongi y'umuriro. Twagize amahirwe y'inkongi yabaye muri ayo masaha y'igitondo cyane nta muntu n'umwe uhari, ariko iyo ibaye hari abantu bakagombye kubona aho banyura kugira ngo uwo muriro utabageraho. Ibintu nk'ibyo ngibyo tuba twabasabye. Ikindi, ahantu hakorera abantu benshi nk'aha ngaha, cyane cyane ahantu hubatse amasoko, dukunda gusaba abantu ko batongeramo ibintu bitahagenewe, kuko usanga baba bashaka gukoresha umwanya wose uboneka, ugasanga umwanya bateretsemo utuntu n'utundi. Rimwe na rimwe nko mu masoko atari aya ngaya, niba tugiye nko mu isoko ry'umujyi n'urugero ryo mu mujyi, ugasanga bashyizemo nk'udukiyosike mo hagati kandi bagatangira no gutekeramo ibintu bishobora kuba ikibazo. Turabasura rero tukabereka ko ibyo bintu bidakwiriye, tukabasaba no kubikuraho. Rimwe na rimwe bakumva ko badakwiriye kuba babikuraho, ariko uru ni urugero rwiza rutwereka ko ibintu tuba dusabwa tugomba kubishyira mu bikorwa, kuko iyo ya nkongi ibonetse haboneka ibihombo binini.